Nongeye kubashimira abakunzi ba Kwezi TV, mbashimira yuko mukunda kandi mukurikira ibiganiro n'amakuru atandukanye tubagezaho. Uyu munsi tugiye kubagezaho cyangwa se kubereka imwe mu nyubako zifite amateka akomeye mu Rwanda. Iyi ni inzu yahoze ari urugo rwa Perezida Gregoire Kayibanda. Gregoire Kayibanda wabaye Perezida w'u Rwanda wa kabiri nyuma ya Mbonye Umutwa wabaye Perezida wa mbere w'u Rwanda. Gregoire Kayibanda rero wabanje no kuba Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda, yari Minisitiri wa mbere w'Intebe wabaye mu mateka y'iki gihugu. Yayoboye u Rwanda mu gihe cy'imyaka 12 kugeza ku itariki enye z'ukwezi kwa karindwi mu 1973. Icyo gihe yari yaherezwe na Perezida Juvenal Habyarimana. Icyo gihe Juvenal Habyarimana yari Minisitiri w'Ingabo, hanyuma amuhirika ku butegetsi. Amaze kumuhirika ku butegetsi, yaramujyanye we n'umugore we abafungira ahitwa i Rwerere. Hanyuma mu mwaka w'1974 baje gukatirwa igihano cy'urupfu, ariko icyo gihano cy'urupfu cyaje guhindurwamo igihano cy'igifungo cya burundu. Bivuga rero yuko icyo gihano nyine cya burundu, nyuma yo gufungirwa aho ngaho i Rwerere, bahabavanye bakabazana aha ngaha i Kavumu. Akantu gace bakunda kwita i Kavumu ni mu murenge wa Nyamabuye mu karere ka Muhanga mu ntara y'amajyepfo y'u Rwanda. Aha rero bivugwa yuko yaje kuhamufungira we n'umugore we hano nyine mu rugo, ari naho bivugwa yuko baje gupfa. Amakuru yagiye atangazwa n'abantu batandukanye avuga yuko baba barishwe n'inzara. Bivugwa ko ntibafungiye muri uru rugo, ntibahabwe ibyo kurya kugeza igihe bapfiriye. Icyo gihe rero Kayibanda nyine yabaga hano muri uru rugo, ariko anafite ahantu yakoreraga cyangwa se ahabaga ibiro bya Parmehutu. Ntihapfanga naho turaza kwabereka. Njyewe nitwa Marita Mukamana, yabanje kuba ahantu mu iseminari. Noneho rero ubwo ngubwo haje kuza kudita nyine y'intambara. Noneho rero ubwo ngubwo iraba iyo ntambara nyine iraba, ariko ntiyari intambara ikaze cyane. Ubwo nari mutoya, ariko nari umugore, ariko ndi umugeni mbega. Noneho rero ubwo akaba yarabaga ahantu mu iseminari. Noneho rero bigejeje hagati, tubona nyine baraje bagiye hariya. Guturana n'umuntu wabaye perezida, ari perezida w'umuturanyi, ntabwo byabaga bimumutse. Byari byiza cyane. Yari umuntu ushyikirana n'abantu rwose, tukajyayo abana bakajyayo ntibabasubize inyuma. Ubwo yazanye nyine n'abasirikare baba bitwaga ngo niba ari aba PM, bambaye ibigofero batavuga urunyarwanda, bakaba bakikije rero ku irembo hose nyine. Ubwo nibo bamurindaga. Ariko ntibyabaga bigoye kubera abo basirikare, yabaga ariyo mbese yakubona batangira kugutangira akababwira ati nimumureke. Twajyagayo rwose cyane, tukidagadura pe. Nyuma se bavuga yuko ari naho yapfiriye ngo niho yapfiriye. Ariko nyine haje kuza indi kudita, ahirikwa na Habyarimana. Noneho baza kumufata baramujyana n'umugore, turamubura neza. Bimara igihe noneho arongera kumva ngo yaragarutse. Wari umugore yamufungira mu nzu iwe, noneho rero ajya mu nzu akaba mu rugo, ariko akajya anyuza amacenge agatembera. Dore aha ku irembo ni isambuye, aha ngaha rwose mparura hariya niho ubwe bugarukira. Agatembera hari imbuto, amacunga, za avoka, imitini. Iriya shyamba buriya rimwe ni iryimejeje kubera ko hatongeye guhingwa, harimo n'urutoki. Ubwo rero baba babonye nk'inzoga bakaduhamagara tukajya guhinga, tukabahingira. Ntihaba igisambu, ntihaba ikigunda ubwahari. Noneho rero bukeye bimaze iminsi twumva ngo ararwaye, biratuyobera. None se mukecuru, ariko byagejeje hagati noneho ntibatume hari umuntu ujyayo, waba ugiyeho bakagutangira. Twaba tugiye guhinga bakadutangira bati murakora ibiki.
tukitahira nuko musaza abaho rero bukeye ari itaba imana arapfa ubwo mwaramushyinguye ntabwo twamushyinguye baranze ubwo nta muntu ubwo muzi naho yashyinguwe aho yashyinguwe turahazi ni mu rugo nyine haje n'abasenyeri batatu bamusomera misa baramushyingura ariko ubanza yashyinguwe n'abasirikare kuko nta muntu wahageraga rwose ntawe batumye ahagera ubwo icyo gihe n'umugore we bamushyinguriye rimwe uyu mugore yarabanje arasigara noneho rero habanje gupfa umugabo noneho umugore arasigara mu minsi mikeya nawe aba yitabye Imana nawe barahamushyingura imva ziregeranye mu rugo hariya mu rugo buriya naho ni naho abana bashyinguye niho bashyinguye niho bari barakoteye nyine imva zabo zirahari hanyuma se mukecuru ndibaza amasambu yabo imitungo basigaranye ubungubu kugeza ubu ibamo bande nyine bagiye bahaza nk'imiryango yabo hari umugore wabanje kuhaba wo mu Ruhango nyine iwabo wa Kayibanda kuko Kayibanda iwabo ni mu Ruhango noneho rero umugore baraza kuhamukura bahamukuye haza undi mugore mwisengeneza we mbega wamushikiwe ubu ni uhari n'umugabo we niwe bamwe mitungo nuvuga ngo niba baba muri iyo mitungo iyi bari mu bya Kayibanda neza nibo bahinga nibo baca ishyamba nibo bahaba ni nuko nk'abaturanyi se ari perezida wenda bwo uretse wenda kuba mwaradega mu gasabana hari ikindi kintu yajyaga bafasha nk'abaturanyi rwose yadufashaga neza warwazaga nk'umwana ukagenda akaguha nk'imiti yagiraga n'imiti mbese nk'abana bata nk'aba imiti yitwaga kinini kera yabagaho ariko ubu nta ikiri rwose umwana akamuvura yaba warwaje bwaki kera bwake yabagaho ukajya akaguha ibimutunga imiceri nk'iki mbese nk'ibyerekeye ibyo kurya udafite akabona arabiguhaye rwose yari umubyeyi pe yari umubyeyi twarababaye cyane none se hano hirya hari nyine hari hano yari atuye ibyo bice bindi nta handi hantu nta handi mazu yasenyutse yakoreragamo wenda yari ahari amazu yakoreragamo hano hepfo hari amazu ye nyine y'imyuga yari afite ahantu hepfo aha bakahakorera inkweto mbese bukeye inkweto zirahava aba bakahashyira ivuriro ry'abaganga b'amaso hazaga mbega impumyi zikahaba n'abarimu babo bakabayobora bakabereka uko bakora baboha udutebo baboha imipira kandi ari impumyi barahabaga buke rero birayoyoka nabyo aho bavuga ngo parimehutu yakoreragaho ni hehe ni hariya hirya hari ahantu ku mashuri mubona hariya hari ikigo kinini cyane yego mbese bajyaga bahita kuri parimehutu ubwo rero hari ibiro nyine rwose bikomeye ubu hari amazu menshi n'ubu ntiyasenyutse arahari barahakorera ubuna ubu hari abana bahiga b'amashuri hari amashuri n'ubu nabonye bari mu gukorotera nuko abaturage bajyagaho bagasabana bya bindi byo kuvuga ngo njyewe ndi perezida ndakize ntabwo nta mwana wagera aha nta mukuru wagera aha rwose twajyagayo pe tugasabana twarababaye nuko ngubwo ariko nta kibazo umuntu iyo yitahiye abona umusimbura rwose n'ubu twishimira Kagame pe Kagame ni iki ubona yihariyeho ku baperezida bandi yazanye amajyambere amajyambere arahari menshi niba yakuye abantu mu bwugunge abagore basigaye bajya gukora hejuru y'inzu bagira gute yazanye amajyambere rwose na benshi yabahaye n'amatara n'inka n'iki baridagadura da kereka njyari njya wahubuze umuriro umuriro kuki wahubuze mukecuru habuze iki wowe njye barambwiye ngo ndi kure ngo ndi kure y'izindi ngora ubu bagusabye iki kugira ngo uzawubone kuzimuka
nta kintu bambiye narirutse ndabubura. Ubuse buyobozi bw'umurenge wa Nyamabuye kuki wowe butakwibuka? Simbizi narirutse ngeze aho ndekeraho. Ariko wenda nzawubona kuko bari mu kugura ibibanza hariya hose. Abandi nibamara kuhatura bakakwegera. Yenda nzawubona hari. Cyangwa nzaba nipfira. Ntaho uzagira cyakomeye. Aha, ndi ikimuga. Ufite imyaka ingahe mukecuru? Simbizi. Ntabwo. Mfite icyakora navutse muri 43. Ni na gatatu. Aha tugeze ni ku ishyamba rya kuze nyine rya Gregoire Kayibanda wabaye perezida w'u Rwanda wa kabiri nyuma ya Mbonye Umutwa. Nyuma rero yuko atabarutse ni igice kinini cyane cy'isambu irimo ishyamba n'ibindi bihingwa bitandukanye nini cyane ituruka ku rugo rw'ikagera hepfo ku muhanda hari igishanga cya Rugera Migozi. Aho rero hose ni igice ubu ngubu gicunga cyangwa se kibyazwa umusaruro n'umuryango yasize umukomokaho niyo bakoreramo niyo baba mu mazu yasize yahoze abamo hanyuma bakaba banacunga imitungo itandukanye yasize irimo nyine amasambu amashyamba ndetse n'ibindi bihingwa bitandukanye biri mu gice cy'ubutaka bwahoze ari ubwa Gregoire Kayibanda. Aha tugeze rero nahahoze hari ibiro bya Gregoire Kayibanda hari muri metero nkeya uvuye aho yari atuye nyine hariya i Kavumu n'ubundi nahandi muri Kavumu. Hahoze rero hari ibiro byaho bitaga kuri Parmehutu ari ibiro yakoreragamo hanyuma ibyo byo kuba Parmehutu byaje kurangira hajya ikigo cya TTC Kavumu NPTC Kavumu cya kigo nderabarezi cyaje kuhava hajya ikitwaga College of Education cyangwa se ishuri rikuru ry'uburezi ryari rifatanyije n'andi mashuri makuru hanyuma bikafatanya n'ikitwaga KIE bigakora ishuri rikuru ry'uburezi muri rusange hanyuma ryaje kuhava naryo abaryigamo nabo bavanwa ahangaha hanyuma iki kigo kiza kubamo noneho ubu ngubu ishuri cyangwa se ishami ry'ishuri ry'ubugeni ryahoze riri ku Nyundo ahangaha hakaba habarizwa kugeza ubu ngubu ishuri rya muzika abari bazi yuko ishuri rya muzika riba ku Nyundo muzika noneho ryimukiye i Muhanga naha rero ikavamo risigaye ribarizwa ngira ngo wareba inyubako ntabwo wazitiranya cyane cyangwa se ntabwo wakumva ko arizo zari inyubako Gregoire Kayibanda yakoreragamo zarahindutse ni inyubako zavuguruwe bitewe n'igihe tugezemo ubu ngubu n'umubibona barimo kubaka barimo gushyiramo inyubako nshyashya kubaka mu buryo bugezweho ngira ngo biragoye kuwabona inyubako yari icyo gihe kugihe cya Gregoire Kayibanda hagiye hahinduka rero hagiye haba ibikorwa bitandukanye byagiye bikorerwamo kugeza ubwo mu myaka nk'icumi ishize hagiye ibigo bitatu bitandukanye harimo icyo nyine cy'inderabarezi rusange NPTC Kavumu hakaza College of Education y'i Kavumu n'ubu ngubu hari ishuri rya muzika ryahoze riri ku Nyundo rikaba ryaraje ngaha i Kavumu naryo rikaba ariryo riri kubarizwa mu ubu ngubu mubona ko ari kurivugurura kugira ngo ribe rigendanye n'igihe. Hari abantu bakuru bavuga ngo Karekezi yakubise Perezida Mbonye Umutwa ibyo byabaye ryari? Byabaye kera mbere ya 59. Byari byagenze gute? Ni ibintu byari nyine bashaka gusenya igihugu ubwami ngo babukureho mbese za jenoside se zagarukye. Akaza yiyamamaza ubwo yari aturutse iwabo iriya nyuma saruhishi ajyaho yari sushefu iriya mu Rukiga nuko aza rero yari ari ngo uwo mugiye gupfa mushire n'ubwami bwavuyeho. Hanyuma uramukubita? None se ntitwarakaranyije. Icyo gihe mukubise iki ubwo? Mukubise iki? Iki? Namukubise inkoni nari mfite. Harya ubwo Karekezi ubwo nyuma yaho igihe ngira ngo yabaye perezida muri 61 basimburwa na Kayibanda Kayibanda yari atuye hano i Gitarama buriya Kayibanda mwari muziranye? Twari tuziranye. Twari tuziranye. Warigeze ugera nk'iwe hari yari atuye i Kavumu? Inde? Kayibanda. Kayibanda? Ahubwo yarashyigikiwe na ba perote ni bo bari bamushyigikiye kandi ari bo bumva nari gukura ndetse Kayibanda wasangaga bamushyizeho ku ngufu ntabwo yabisabye. Ubutegetsi bwa Kayibanda bwari bumeze gute se wenda nk'abanyagitarama mwari mutuye hano icyo gihe? Yarahaze gusa kuba bamushyizeho asa n'ucunga gusa nk'uko mu munyezamu ntabwo yari yabyifuje. Ariko se ubu yabaye gute nyine nka wenda wenyine baba bavuga ngo yatoneshaga abantu b'igitarama
niko namwe mwabibonaga ntawe yatonesheje yari umuntu mbese uba mu nzu uriya na muri bigame ngo zari rugurwe rwore haruguru yarugere mikozi nubwo twajyagayo amaze no kugira ikiyagi tutarahunga twajyaga tujyayo yari umuntu umeze itesebendana mbere y'uko aba perezida andi yari umukozi wa musenyeri bashyizeho meze bashyizeho kuko batabona undi muntu bashyiraho uwitwa umukozi wabo hanyuma asa kuba perezida gute se yaje kuba perezida gute nabo ba musenyeri perezida bamushyizeho ntabamutuye Thank you.